ariko uwo muganga namupima ku wa mbere nimusanga atarwaye mu mutwe muzahebe kandi uyu mwana bahetse agomba gushaka umurera kuko niba nyina wakamureze mumusarishije ise mukamufunga. Uyu mugore kamubwire rero aho bigeze no bintu byakomeye yanjye birancaza azafata imodoka usubyo aca mu giporoso afata imodoka yitware naca mu giporoso bazamutware amanuka 15 12 najya ku isoko ryo ku Murindi urumva isoko ryo ku Murindi azakomeza yerekeza Kabuga cyangwa akomeza cy'umuhanda ujya intuse na harana azagera urumva uyu mugore urimo kugenda n'umwana n'impapuro zanditsemo ngo arasabira umugabo w'imbabazi byonyine niba n'uwakomeretse yamumenye umutwe yandika ibaruwa bakamumuha n'uwasabye ati mumbabarire mu mufunge umutabera bumurekura uyu wiruka inyuma y'umugabo we baramumwimira iki icyambere umugore uyu mugore sibyo afite ikibazo uretse gato mu bintu birimo kuburana nta hantu umushinjacyaha avuga ati ukurikije uko yamukomerekeje yongera rimwe yamwica usanze agafaranga se mukurega nko kubyiza no kuvuga avuga ati buretse nzasohoka nzakwesura bikabiri on record none se niba yaramwinjije baramujyanye muri gereza ngo asohoka mwesure nabo niba baba bateje kumwesura kuko bakiri mu rugo nta wari wesuye undi telefone yari yazimushubije nkuko byavugwaga bagiye kunuza kubaza ati mumuhamagara iki ko nababwiye ngo ntimuzongere kumuhamagara byararangiye ikibazo twari dufitanye mu by'ukuri bavuga ko bamujyaniye aga yo nk'umupampe nk'umusore wemewe mbaze ngushimire ejo mu myaka wujuje ejo bundi ukomeza ukure ugejuru akoze pasi hanyuma aga iyo ubonye umugabo nka Regis akuvugira umugore kuriya nabi akavuga na nyoko bukwe wawe nabi ubivugaho iki Regis cyane rero pastor nene no kwanze gusuzwa ko mvise umuntu mukuru yego uri nagakwiye kuba nakubye Regis ni inshuti yanjye na ndi gushaka kuvugaho ibyo bintu rwose ariko mu minsi mike maze ko na feedback y'ibintu byose biri kuba ndi gushaka no kugira ibintu bimwe na bimwe nangaza nakubeshye no ko nkubashe ko nzi ko umuntu mukuru aho Regis yavuze ngo murinda habanywesha abantu inzoga ngo ibiyobyabwenge ngo kugira ngo babashe kuvuga inkuru ku bantu biriya byo simbyemera bira nanjye sinabyemeye kuko giye murinda habi n'amazi yo kunywa ntayo yigezamo wagiyeho niyaguha amazi ntayo nabonye rero niba ntara yabonye ni gute yikura amafaranga akajya kunywesha abantu bagasinda Vestina na Dorcas kuba Vestina ataramerewe gushingirirwa muri ADPR ntabwo bivuze yuko yarashingiwe ariko uburyo yashingiwemo nabwo abapasiteri barabukemanga uriya mugabo wamusezeranyije n'imfura urahaza urusengero rwe kurumenya njyewe si ahubwo njyewe icyo ngomba kumenya ni ibimuva ubufura ububwirwa n'iki nge umuntu iyo umurebera kuri kamera ntabwo uri umuntu muzima ibyo nibyo bita ubufura se ubufura ntabwo ari ukurebera umuntu kuri kamera tubwire rero ubufura ni ukugendana n'umuntu ukamumenya ibihe byiza ukurikirana ibiganiro bya Eminyawe Empire na Ikaze TV Rwanda mwese nizere ko mumeze neza cyane amazina yanjye nitwa Eminyawe ndi kumwe na Claude Pastor Claude rwose uremewe cyane ngo hayi ikaze urakoze nawe uremewe umeze ute Pastor uko Imana ibishaka yarafunze uko Imana ibishaka Imana sirafungwa hafunze harya ni ibishaka uwo ni umwana w'umuntu ariko ubaye uko Imana ibishaka ubaye uko Imana ibishaka si uko abantu babishaka hari abantu se bajya bifuza ko wabaho uko bo bashaka bene abo babahara ariko ntabwo bizashoboka n'ibyanashoboka ariko rero reka mubwire uranakomeye gute no kuri kw'Imana uburyo ubasha kwirukankana natwe tukiri imigirigiri ubona imvi zaraje mu bwanwa iminsi iminsi koningwa iminsi koningwa ariko byose tuba tugomba kubikora kandi nta kundi byagenda ntawe tubisiganya ntawe tugira gute tuba tugomba kubikora ese Pastor uza muri iyi mihanda wari uziko bizagenda gutya uko ubibona ntabyo nateganyaga ubusige natangira imbaho ibiganiro ubusimba ngeze kure cyane nanjye mfite channel iri hafi muri za wasanga batari kuba baragukunze kubera iki iyo uza ko waratangiye icyo gihe arawa hoye erega kuko ubu ngubu hari nk'ikintu tuba twarabashije kugukorera kimeze gute ikijyanye na brand
Brand yo ubu ugiye guhakana se ko nta kintu twigize tugufasha wenda kuba waza Brand yo kuri iyi guseba. mihanda ibintu birakomeye Ibi- ibintu birakomeye cyane. Rero ndi kumwe na pasiteri tugiye kuganira ejo mwitegura ariko byari bikomeye n'ejo ejo ibintu byari bikomeye ntibyari byoroshye yani biriya se ni ibintu sinkumvishije amajwi nabyumvise ikigarasha nabyumvise kitabara Eh. akagara kara ni akagara abanyamurenge bavuga ngo babita utugara. reka twirukanke cyane, reka n'ubundi twigire mu mibomorere. Ndabizi ubu ngubu ubwo witeretse nanjye nkaba niteretse hano, abantu nibatyaza amatwi bumve cyane. Vestine abakoze ubukwe bw'igitangaza. Igitangaza ni ukuvuga iki? Ubukwe bwiza, Irene Murindahabi bamwambika ingofero. Yaramubyaye se? komeza intro yawe. Komeza intro yawe. Ese kwisi ubomora ngo yaramubyaye. None se wasanga ari ingofero kumushimira. Banzu bazi ibibazo byawe hanyuma uraza. Wakiriye gute? Komera muhungu wanje. Wakiriye gute kwambara ingofero kwa Irene Murindahabi ayambikwa na Vestine nk'umubyeyi? Iriya ngofero kuyambara harimo ibintu bibiri. Iriya ngofero yambikwa umubyeyi wabyaye umwana cyangwa se wabo w'umwana mu cyimbo cya papa we. Nanone kandi iriya ngofero isobanura igihembo ishimwe rikomeye ku mubyeyi. Sinibwira niba Vestine yarabuze ikindi kintu yaha Murindahabi akamuha ingofero, ariko bivugwa yuko Murindahabi ari wahuje Idrissa na Vestine. Yego, nabyo bishobora kuba ari igihembo cyatumye mwambika ingofero, Ariko ni byiza kuko se wa Vestine yari ahari. Dusuhujeho muri korari y'imirasire y'ibiturika, tubasuhuze nabo. Urumva se wa Vestine yari ahari. Hanyuma Murindahabi yafashe Vestine na Dorcas mu gihe bari harimo zagarazagara kwa Aimable uramwibuka? Ndamureba Aimable. Hanyuma uyu wigeze gufungwa akanafungurwa ndamureba. Yego. Hanyuma yaho uyu wanateguye n'igigeze wateguraga n'ibiterane bya ntuze hariya kuri Olympique hariya kwirebero. Uribuka ibyuma abacuranzi babuze cash, baravuga bati ntabwo turi bucurange. Yongwe akahagoboka. Yongwe agira support atanzeho, hanyuma icyo gihe ngo bigenda neza. Rero nibwira yuko uwitwa Vestine na Dorcas Murindahabi murabyibuka saga zabayeho ubwo umubyeyi wa Vestine yavugaga ati ndashaka cano y'abana banjye. Murindahabi rero ibintu byakomeye, abantu bavuze bati ibintu byakomeye. Murindahabi ashakisha uburyo yakihuza na mama wa Vestine na Dorcas, ajya Musanze iyo bari batuye, ajya kuganira aciye bugufi, ashaka n'umunyamategeko utegura kontara amasezerano y'imikorere n'imikoranire hagati yiwe n'abari abana Vestine na Dorcas. Muri kontara hari harimo ko agomba kubigisha, kubishyura minerivare, buri kintu cyose akakibakorera kubijyanye n'ibihangano byabo. Mukecuru rero mama wa Vestine asinyana amasezerano, ni nawe wasinya amasezerano, ntabwo ari papa wabo, kuko papa wabo yiberaga mu kandi kazi katashobora gutuma yivangavanga muri ibyo bintu byose. Rero Murindahabi yabaye umukoresha mwiza, tubari ko tuvuga ko ni umukoresha mwiza, kuko bariya babaye abakozi be nawe umukoresha mwiza, kuko yasinyanye kontara n'umubyeyi wabo. Hanyuma umuyobozi manager ni ukuvuga ngo manager ni umuntu ukuriye urwego runaka. Rero Murindahabi yakuriye bariya bana arabayobora mu
miririmbire yabo mu bihangano byabo, abarinda, hari ibyo yagiye abarinda mu buryo bumwe cyangwa se ubundi nk'abana b'abangavu mu myaka yabo bari bafite y'ubwadoresa n'ibiki byose, ariko murinda habi aba hafi. Ibyo nabyo rero kuba yarambaye ingofero nabyo twabifata muri ubwo buryo mwishimwe rikomeye. Kandi yabajyanaga ku mashuri akabagarura ibintu byose. Yakoze ibintu byose. Rero ngira ngo ni muri ubwo buryo bamwe baravuga bati murinda habi agurishije Vestina, ariko wajya kureba ugasanga ni amahitamo. Hari ikiganiro nabonye murinda habi yakoranye n'umuntu umwe sinzi nibuka neza, aravuga ati amahitamo y'umuntu yaje uramureka apfa kuba ari mazima gusa nta kindi. Ati Vestina yihitiyemo, yarikundiye yihitiramo, ati rero nta muntu wari kwivanga mu rukundo rwe n'uyihitiyemo. Rero nibwira ibyo ni bimwe mu byo yasobanuye, bashiye gusobanura, kandi ngira ngo harababyashe kubyumva. Ndashaka tugaruka ku itorero ADPR. Impamvu nzanye iyi case cyangwa se nzanye iki kibazo ni uburyo Vestine yaje kugaragara nk'uhindutse mu misi ya nyuma y'ubukwe. Itorero yavukiyemo, itorero ryamureze, itorero ryatumye uyu munsi sinabura kubivuga abo wariwe kubera ko yakuriye mu gakiza, akurira muri korari, yabaye umuririmbyi muri ADPR, uburere abukura muri ADPR. ADPR igeze nyuma iramwihakana. Wigisha intore guhamiriza bwacya, wigisha intore kubyina bwacya ikagurusha guhamiriza. Abana bakuriye muri ADPR babatirizwa muri ADPR, uburere bw'imyemerere muri ADPR byose niho babikuye, ariko kandi bigeze ku cyitwa imibereho byahinduye isura. Umukobwa yiboneye umugabo ufite ubwatsi bw'amafaranga. Rero ibyo muri ADPR byo kudatega ibitambaro, ibyo gusuka, ibyo kutagira gute, ibyo Vestina ntabwo yabyite. Buriya muri ADPR bagira ikintu cyitwa amahame, doctrine. Umusore yarambagije umukobwa bakumvikana bakabyemererwaho, mbere yuko byinjira mu bandi bantu bose bo hanze bibanza guca mu itorero rya ADPR. Kubera iki rero? Ku bijyanye imyizerere, ni muntu ki, amaze igihe kingana iki mu itorero, imyizerere y'ingana iki, ese suhindutse vuba, ejo bizagenda gutyo ugasanga sebeje itorero muri ubwo buryo cyangwa se ubundi. Rero nibwira yuko muri ADPR nk'ubu urugero uriya musore Baraka ariko ntabwo akiri umusore, yabaye umugabo nawe ejo bundi kwa kane yabaye umugabo. Albert Niyonsaba, urumva Albert Niyonsaba, Albert Niyonsaba, hari ibyo ndibugarukaho nyuma y'ikiganiro. Hari ibyo ndibukuga nawe ndakugarukaho nyuma y'ikiganiro. Hari ibintu usigaye unyihisha Eminyawe. Hanyuma Albert Niyonsaba mbere yuko afata irembo, mbere yuko umusore muri ADPR cyangwa umukobwa muri ADPR habaho gufata irembo, gusaba irembo, birabanza bikanyuzwa ku itorero. Itorero rikamenya ngo umusore agiye gukora iki, umukobwa agiye gukora iki. Hanyuma itorero ryamara kubasuzuma neza, kubaganiriza ubuhamya bwabo buhagaze bute, ibintu nk'ibyo, hanyuma bakabona bakabaha umwanya. Rero ikindi nko kujya gufata irembo bijyanwa no kujya kwa pastoro. Yego, ati ibyo bajya bagira, umusore agahera hasi kugira ngo babyemeze, bakabanza gukora iki? Bakabanza kunyura mu itorero. Buriya hari ibintu bigeze kuri 3 hafi 4. Icyambere, itorero ni ikintu umumaro w'itorero. Itorero hari cyanditswe kiboneka mu byakozwe n'intumwa kivuga ngo Petero ubwo yari mu nzu y'imbohe, Bibiliya avuga ngo abitorero baramusengera, abitorero barasenga, bibuka Petero baramusengera. Itorero rero iyo umuntu atagira itorero, iyo umuntu atagira habarizwa, buriya ni ukuvuga ngo abameze nk'igicibwa mu muryango avukamo. Kubera yuko pasitoro cyangwa se umusaseredoti, icyambere akubwiriza ubutumwa, icya kabiri akakubatiza, icya gatatu akagushyingira, icya kane akanagushyingura. Ibyo byose rero ni imihango igeze kuri 4 ikorerwa umukristo ku buryo bw'itorero.
rero Vestina n'uriya mukobwa mugenzi we Dorokasi babaye mu itorero kandi kenshi uzarebe abantu bigize ngo ni abahanzi ku giti cyabo mu itorero rya ADEPR benshi babaye utunaniramana mu itorero. ariko se gute nimba itorero rigeraho rikabagora ariko se si ukubagora banza wumve ntabwo ari ukubagora urumva iyo yamaze kuba ngo ni umuhanzi wigenga icyo gihe ahita atangira ibijyanye na doctrine z'itorero akabirambika ku ruhande ntabacyumvira itorero ntabagifite kubaha umushumba ntabagifite kubaha itorero ryiwe ahubwo ibyo akora byose atangira kubikorera mu bucuruzi. none se wazi muri y'Imana bwa bucuruzi rero saba ari gukora umurimo w'Imana ariko unanamubyarira inyungu. nyine banza wumve muri bwa bucuruzi akoreramo rimwe na rimwe niho uzumva ngo bagiye kunywa amayoga ngo banywa amayoga rimwe na rimwe niho uzumva ngo abagore bagiye mu busambanyi b'abahanzi rimwe na rimwe niho uzumva ngo abagore bataye ingo zabo bajya gushaka izindi ngo rimwe na rimwe niho uzumva ngo bamwe bakubitiwe ikantarangi bamwe rimwe niho uzumva ngo batwaye inda zidateganyijwe kubera iki cyangwa bateye inda zidateganyijwe kubera iki kubera ko ntibacyumvira itorero ntibakiba mu mahame y'itorero ahubwo ibyabo byose babihinduye business babihinduye kwigenga. Ariko uyu munsi wa none ibyo rero nibyo byabaye kuri Vestina na Dorokasi umunsi bafata Vestina afata Idirisa bakajya mu murenge batarajya kwimurikira itorero. Aho rero niho havutse imbago. Ibi bintu wari warabisobanuye oya sindabivuga ubu nibwo bivuze icyabayeho. Vestina na Odraugo babanje kujya mu murenge mbere yuko bajya mu itorero yuko itorero ribamenye. Vestina rero yagomba kubanza kwishyira itorero akababwira yuko afite fiancé ni umunyamahanga ariko kandi ufite imirimo akora mu gihugu cy'u Rwanda ko bakundanye. Icyo gihe yenda bari no kumubwira bati mbo twebwe ntabwo tuzi imyizerere yiwe ariko icyo dusaba arahinduka niba yarabatirijwe iwabo mu mazi menshi ADEPR ntabwo bashobora kongera kubatizwa kabiri umuntu yabatijwe mu mazi menshi. Ariko yanazanye icyangombwa kigaragaza ko ari umukristo w'itorero hari. Aho niho nshaka kukubwira rero. Yego. Icyo gihe rero Vestina bivuga yuko ngo yagiye mu itorero iwabo Muhoza mu Ruhengeri baramubwira ngo twebwe ntabwo kwambukiranya imipaka ntitwabishobora genda ku rwego rw'intara ku rwego rw'ururembo umushumba w'ururembo niwe wakemura ikibazo cyanyu. Ubwo umushumba w'ururembo ninde Izayi? Oya Izayi ni ku rwego rw'igihugu. Ururembo ni nkuko bavuga ngo umujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali ni ururembo rw'umujyi wa Kigali. Ubwo ninde hanyuma mu majyaruguru naho buriya harimo indembo ebyiri. Iburengerazuba naho hakaba ururembo iburengerazuba naho harimo indembo ebyiri. Urabyumva rero bageze ngo ku rurembo umushumba w'ururembo ati rero kwambukirana umupaka umuvugizi ku rwego rw'igihugu niwe wenyine wagira nimujye kureba umuvugizi. Ubwo umuvugizi noneho byari bigeze kwa Izayi. Byari bigeze kwa Izayi kwa bwana boss. Ahubwo ariko hari umuntu kuki ntamuhamagara niba ashobora kumufatisha umuvugizi w'intuze public relation w'itorero rya ADEPR byanga byakunda ibibazo bya Vestina ashobora kuba bizi muhamagara yitwa Emmanuel. Hanyuma bivuga yuko ngo ageze kwa Pastor Ndayizeye Izayi hari doctrine Vestina yari yamaze kurenga akarimbi z'itorero rya ADEPR biri buze gutuma nagera kwa Izayi bitari buze gukunda. Urumva nibageze ku rurembo nibageze kuri paruwasi Muhoza bati twebwe ntitwabishobora bikazamuka bikaba byagera kunuze ku rwego rw'ururembo ururembo ati natwe ibi ntitubishoboye ibyo twashobora kubakemurira nuko mwajya ku muvugizi ku rwego rw'igihugu ibyo ari butubaze turamusubiza uko tubyumva. Hanyuma byarazurungutanye rero bigenda gutyo kuko kirazira kujya mu murenge mu itorero rya ADEPR utabanje kunyura mu itorero ngo riguha itariki rizagusezeranyirizaho.
aho wahumvise jewe ndi umwe mu bahamya Albert Niyonsaba mbere yuko ajya kwandikisha umurenge yarabanje itoro rya deperi rimuha itariki y'ubukwe. komeza. Hanyuma Vestina rero abonye bigenze gutyo ubwo abona bagiye kumunaniza kwibonera umugabo, bagiye kumunaniza, itoro rigiye kumunaniza kwibonera umugabo kandi ufite umunyu ufite ubwatsi. Hanyuma turaho kugira ngo nzashyingirwe na mayibobo ikiruta nuko nibuve mu idini ryanyu sibe nyine gusa kugira ngo mwebwe nzajya n'ahandi nyagasamburira rimwe kandi nzakomeza nzihimbe kandi nzakomeza Irene muri ndahabiri rwose abe manaje muri ndahabirene arahari agakiza turagafite kwizera turagufite nge na Dorcas muri umuna wanjye ibihimbano by'umwuka Uwiteka duhaye umunwa kandi tuzabwira amahanga twumve, tuzabwira amahanga yose adukurikirana, tubabwira ati izakomora n'ibindi izatwomora izombora inguma zose ku maso yabo nuko. Hanyuma Vestina icyo gihe nibwo hari korali yabagamo n'amagurupe y'abakobwa muri ADPR babanaga batangira kumucira imanza, bamwe ngo aratwite, ngo yatwaye inda, ngo yagize gute, ariko mu by'ukuri bamubeshyera kandi bitari ukuri. yaritwaye neza rwose, yaritwaye neza akazagera kwa Drawoga ameze neza. icyo gihe ndabyibuka yanaje iri muri ndahabirene yanabashyize kuri MIE Empire. Vestina na Dorcas bahavugira amagambo akomeye cyane ku itorero rya ADPR, bahavugira amagambo akomeye cyane ku itorero rya ADPR. Uribuka akaririmbo baririmbye? Ntabwo mbyibuka. Ngo nkubitire igini Imana, igini nyine buriya nabo bose. Hanyuma Vestina aravuga ati bamwe baravuga ngo ndatwite, abandi ngo ndatwite, ati nzabereka, ati maze ubukwe twabwegeje n'imbere amezi 5 kugira ngo maze muzarebe iyo nda niba ntwite koko. Ati ntabwo nakora amakosa jewe yo gukora ibintu nk'ibyo, ati bitejejwe sinabikora. Hanyuma ikindi urabyibuka nsuri inyuma gato, ubwo bajyaga mu murenge muri ndahabirene yabanje kubigira ubwiru na video yo mu murenge ntiyayirekura, ahubwo abantu ku ruhande bitangira ari inkuru bivugwa. Nyuma yaho rero nibwo nyuma y'imisi nk'ibiri ahari hafi aho cyangwa 3 umunyamakuru w'inyarwanda yahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinyinya Charire aremeza ati nibyo koko twashingiye Ishimwe Vestina na n'umunyamahanga witwa Idrissa Wedraogo, ati ahubwo mwebwe ko mutaje gutaha ubukwe, ati ko dusezeranyiriza mu ruhame. Nuko umunyamakuru ati ntitwabimenye, ataho tubimenye rero turabyumvise. Uwo munsi nimugoroba nka 2:30 z'ijoro cyangwa 3 nibwo muri ndahabirene yahise arekura video yose y'isezerano ryo mu murenge, kuko bamwe hari abari batangiye kugaragaza amafoto ukuntu atameze neza adakeye. Aravuga ati aho kugira ngo abantu bakomeze gutanga ibintu bidakeye bidasobanutse, kuko icyo gihe batanze amafoto yafashwe na CCTV kamera. Muri ndahabirene nibwo yahise arekura umuzigo w'ikiganiro wa video yose. Inkuru birabonetse, inkuru ibirabonetse, ibaye kimomo, inkuru bakimomo, ko Wedraogo abantu basesengura ibiribyo, abasesengura ibiribyo, abasesengura ibitari byo. Benshi batangiye kuvuga bati Wedraogo afite ubumuga biki, abandi batese kumugara ukuguru, kuba afite ubumuga bw'akaguru, harubwo igitsina kimugaye. Urabyumva neza, benshi batangira kuvuga bitandukanye, ariko kandi Wedraogo iyo mubona urabona ari umuntu utuje kandi ubona ko atari gutya, aratuje, ameze neza, ibintu byiwe ni ku murongo. Urabona ko ibintu byari ku murongo. Twikomereze. Ikindi nyuma yaho rero muri ndahabi mu gihe cy'ubukwe bagiye kuri kamera baratumira Vestina na muri ndahabi na Dorcas baratumira, abantu bose baratumiwe muri ndahabi. Tariko cyitonderwa, uzahagira wese ku Ntare Arena agomba kuba yambaye umwambaro mwiza yereka aba protocole ko agiye mu bukwe. Wabyumvise? Nta kamera. Nawe byumvise business ise yari business, urumva yari business. Hanyuma ahubwo twaribajije
ko Rusororo ku Ntara Arena sekirite yaho iba yuzuje ibisabwa. Cya mbere kwinjira unyura muri uracekinga screening bakaguseza bakagusaka ahantu hose. Sekirite ibihari irusoro kuri hariya kuri ku nyubako ya RPF. Ababausa babonetse bagaragayeyo barabiki. Akibyo ni bisanzwe. Ubukwe bwejejwe bwa gikristo burimo Yesu bausa zariziki. Oya hari igihe hakwinjiramo abantu bagateza akava bikaba ngombwa ko bateza akavuyo hariya se. Yego birashoboka. Ariko se iriya sare arya ntabwo wagiye mu bukwe bwa Preskide na Elisa. Nari ndi mu bimbere. Okay, none se uko wahabonye uko winjiye ukurikije uko winjiye hari n'ahantu umuntu yajya guteza akavuyo. Nta wamenye uko byagufata. Oya tubwizanye hariya n'ahantu uko wahabonye wowe wabonye hafite insecurity cyangwa hafite security. Hafite security. None se bagusa n'iziki hariya. Simbizi n'uburenganzira bwe. N'uburenganzira bwe. Yawe rero igiti mu jisho. Musa. Jewe bandi nyamakuru udahagarara hombi wapi na. Oya reka ngubwire impamvu. Icyambere Vestine na Dorcas ni abastari. Icya kabiri. Vestine na Dorcas bagomba kugira nabo ubwabo kwirindira umutekano muri ubwo bukwe kuko security iri hariya ku Ntara Arena niyo kurinda Intare Arena. Nibiri mwaho ngaho by'inyubako. Uri kubyumva rero na Irene yari afite abantu bagomba kuza gukurikirana umutekano mu bukwe mo ndani. Uri kubyumva na protocole mo ndani muri rusange ahubwo byari sawa cyane. Hanyuma ikindi gihari muri Ndahabirene buriya bukwe wemera ko bwarimo business cyane. Ndabyemera. Urabyemera? Yego. Kora ntize kujya kuko nawe ukameza ataragiye. Nawe ukameza ataragira. Ikindi sinzi umuntu ejo Wedraugo yahamagaye umunyamakuru w'Urugendo TV. Amaze ati biriya bintu ngo umugore yakungo Vestine akwema inda murabizi mufite gihamya. Urumva undi ati ntabwo ari twebwe ariko harababyanditse. Hanyuma tukavuga tuti ese ntuze za Dekati byanditse warabibonye? Ntago nabibonye. Yanditse ngo iki? Gutabibonye tubyihorere. Yandika avuga ko ngerega hari inkuru nabonye zivuga ko Vestine atwite. Sibyo? Ariko sinakwicarana ngo nemeze. N'izindi zivuga ko ngo wowe na Murinda habi ngo ari umugambi wo kugira ngo barye imitungo ya Idrissa Odraogo. Gena nabihakanye mu byo Dekati yanditse. Bivuze ko erega burya reka nkubwire hari ikintu gishobora kuba nkakibona nkavuga ati ibi bintu harimo deal ariko Irene Murinda habi yabaye umubyeyi w'aba bana mu buryo bumwe cyangwa ubu. Yewe ndabyemera rwose rero nekereza ko Irene ariko none si Irene reka nkubaze kugurisha reka mmubaze Irene Murinda habi kuvuga nkagiye kurya imitungo yande ngo yawe Odraogo. Irene ubwe ku giti cye ni umukire. Umukire gute? Wese uri umukene? Ni umukire afite amafaranga. Nawe uyu munsi umaze imyaka ingahe kuri YouTube umaze kumenya agaciro ka erega ibi bintu dukora sometime hari igihe abantu babibona bakabifata nkaho ari akazi twabuze. Aka nakazi batazi ko ari business. Iyi ni business inanatanga n'amafaranga wowe udashobora gutekereza. Hari n'abatayahembwa mu batubwira ayo ngayo. Uje noneho harimo n'abakozi ba leta noneho rekana nabikubwire gutyo. Batayabona nyine. Kandi iyo ubona abakozi barabiye bamwe na bamwe basezera bakajya gukora akazi buriya se nkageraga imbabazi RBA yarayamuhembaga n'urugero 3,000 by'amayero ntago yabimuha. N'uyiyobora 3,000 by'amayero uyu munsi yero rigeze ku 1,695 nimba ritabaye cyari. Sibyo? Fata ayo mafaranga 1,000 cy'amayero ukuba ayo mafaranga bigeze muri miliyoni 1,700,000. None sugira ngo giradi imbabazi ari muri ayo ngayo arayarenza hafi 6. Irene Murinda haba amaze imyaka ingahe akora aka kazi? Ni myinshi. Si myinshi? Ni myinshi. Mu kwezi nagaburiyo nk'ibihumbi nka 3,500. Ayo mafaranga ni makeya. Nimba suvuga nawe binyawe yabonye views nyinshi yayabona. Ndakwiyamye. Uri kubyumva? Bivuze iki? Aka nakazi dukora uri kubyumva ka buri munsi ahubwo nuko wenda hari bamwe bagakora mu buryo bunyuranyije n'amategeko uri kubyumva bakabikora
bitari kinyamwuga cyangwa se uburyo bari buze kubikora ariko wowe ntabwo winjiza 2,000 urambabare cyane ubwo nayakura hehe none se ubwo urambwira Kirene muri ndahabi mbabarira ngeze ukuri 2 ubwo nayakura hehe minyawe afite Vestine nafashe isi yose. umva se afite Vestine na Dorcas sibyo amafaranga binjiza mu ndirimbo niyo bagiye mu bitaramo sibyo iyo ni YouTube channel imwe ni business imwe afite MIE Empire uyu munsi iyi channel ya Irene ugiye kuyigura wae cash ngo muzanira amafaranga na miliyoni 500 ntago yazemera miliyoni 500 ni yazemera ako ebinyawe miliyoni 500 wazizi cyane kandi abigize blague miliyoni 500 ntago yayemera reka ufata telefone yawe mbikwereke uburyo adashobora kuyemera mu kwezi nimba ushobora kumbwira ko yinjiza 3,000 gusa se ntacyo ukurikije iriya cano no byonyine ubukwe bwa Vestine ejo bundi oya live ntago zitanga amafaranga ibyo by'abantu barabyibeshyaho ntago live zitanga amafaranga amafaranga ntabwo ibiri ntuzi ntago ibiri ntuzi 3,000 dukube 12 umwaka nyine sibyo si 36,000 by'amayero niko ndi kukwereka fasha 3,000 ngubye 12 si 36,000 36 kuba 14 reka dukube 16 ndakuba y'idolari ayiyero rigeze ubu ngubu meruka rigeze ku 1,695 ku mwaka ni miliyoni 42 n'ibihumbi 120 ku mwaka z'u Rwanda yego ibyo turimo turagira ni ibyo twibwira serekare ntabwo tuba mutungo we yego ntabwo turi kubara naho turi niba ayo mafaranga abasha kuyafata niyo yabafata miliyoni 30 Irene ibi bintu reka tubare ko imyaka 5 ayimazemo dukuba imyaka 5 no kuba imyaka 5 reka dukuba imyaka 3 ubwo imyaka 3 n'amezi angahe ni kashi nyinshi siri muri mu misigi ariko tubihura n'ibibazo byinshi siri mu gihumbi wivuge ngo ibi siri mu gihumbi abatumirwa n'ibiki byose reka dukuba igihumbi bari abatumirwa kudakuramo abatumirwa n'ibiki byose reba hano amafaranga se yagira nese bo withdraw go baje afite umutungo wa miliyari 100 hano mu Rwanda Irene muri ndabe ugiye kugura YouTube channel yayemera se bo biterwa ntabwo tubizi rega buriya ni by'abantu babashaka gusebya umuntu buriya nkubwire YouTube channel akenshi Irene afite amazo bagura miliyoni 100 ngahe ntabwo muraho ngaho muri YouTube channel akenshi channel ya Irene ni yabatumirwa nibyo ndabyumva neza cyane ariko channel zo kwitereka ubundi ubona umuntu ahera kwa mbere yitereka kwa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu ku cyumweru kwa mbere kwa kangahe yitereka gusa ari we wenyine gusa buriya iriya channel yiguze utahamara amasa bitandukanye nyine nizo zacu reka kuyigura ukagurana nawe nk'ubu bitandukanye nk'uko twebwe ngendaza kuri tere nk'itere urumva ko nyine byose urabona nk'uko tuba twivanyiramo tukajya kwishakira abatumirwa tugashyiraho n'ibiki aho hana amafaranga akora iki araboneka rero abantu nibareke nubwo abantu baba biciye harababa badeka muri comment ngo mwabuze ibyo mukora ntabwo babizi muzaze tujye tubereka byibura ntabwo babizi nk'ubu rugero channel yahoze ari ya Pastor Mutesi gira neza TV yego wari warayiguze yanamuhaye amafaranga atari make akubiseho ibiganiro bisanzwe wapi arangije yasangwa ari channel yabaye y'amatiku ahita ayikura ku isi ayikura kuri YouTube arayisiba burundu Pastor rero yisibye yacana tuyere icyo ni kiganiro tuzagaruka ubutaha ntabwo ushaka kuvanga inkuru cyane ubwo rero kuri Irene muri ndahabi nta mafaranga barya withdraw ntayo kuko aba bana bafite n'ubushobozi bwo gutegura igitaramo muri BK Arena uri kubyumva bagatumira buri muhanzi wese ukora gospel hariya igitaramo bakacishije 10 bacumugani mu Kinyarwanda ngo uhagarikiye n'ingwe aravoma muri ndahabi ikintu yubatse muri industry y'umuziki afata abahanzi arabiyegereza
kugira ngo kubera ko ni manager wa bariya abana kugira ngo bazajye baba hafi kuko bariya abana sibo bazwi ahubwo hazwi muri ndabi. urakoze twikomereze twigendere abantu rero mureke gusebya umuntu mureke gusebya Vestine mureke yiyubakire urugo ahubwo nkibaza ADPR izo kondisiyo kuko nabonye umuntu wakoze ikiganiro niba umwana yiboneye umugabo Widarago numvishe n'amakuru avuga yuko mwamutumye icyemezo cy'itorero ry'iwabo arakizana muri Burkina Faso mu Burkina B ibyo mvuga nibyo cyangwa sibyo amakuru twagiye tuyumva dutyo icyemezo arakizana ahubwo muri ADPR ni mushake kuntu muhindura doctrine yanyu doctrine barimo baragenda bazihindura urumva nk'ubu bagiye kwimika abagore babasengere ku pastor byo ntibyabagaho hari doctrine uwitwa Pastor Sibomana Jean na Tom Rwagasana bari bazanye zo kwitwa ba bishop ubwo icyo gihe nuvuga ngo itoro bari bagiye kuba bashumba bitoro byiteka ryose batazonya kujya batora hanyuma itoro rirahaguruka ditireka da ntabwo bishop muri ADPR dushaka ariko ku ngoma ya Ndayizeyi cyangwa se ku buyobozi bwiwe hari ibintu byinshi arimo arahindura ariko byinshi bitamwerekeye atari ubihinduye cyane ahubwo ajyana n'icyerekezo cy'ibyo leta ishaka RGB ishaka rero Vestine na Dorcas kuba Vestine ataramerewe gushingirirwa muri ADPR ntabwo bivuze yuko yarashingiwe ariko uburyo yashingiwemo nabwo abapasiteri barabukemanga gute rero uriya mugabo wamusezeranyije n'imfura urahaza urusengero rwe kurumenya njyewe si ahubwo njyewe icyo ngomba kumenya ni ubufura ububwirwa n'iki nge umuntu iyo umurebera kuri kamera ibyo avuga ereka byo abantu barera kamera ngo ntabwo uri ifura ntabwo uri umuntu muzima ibyo nibyo bituma ubufura se ubufura ntabwo ari ukurebera umuntu kuri kamera tubwire rero ubufura ni ukugendana n'umuntu ukamumenya ubufura ni ukuganira n'umuntu umwicanye ukamenya ibyo muganira mutari kuri kamera ubufura hari ubundi hari aho bapimira umuntu ntabwo rero umuntu tubipima kuri yego umugabo wamusezeranyije nge nta kintu na bintu bya danje muziho ariko icyo nari nteze kumva ni ukubasezeranya mu izina ry'umwuka wera mu izina rya data wa twese twemera Yesu Kristo n'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu uzasezerana ryari igihe Uwiteka azabishima yaba yo ubishima Uwiteka ni ubishima se cyane ubishima yego Uwiteka yabishimye kuva ugishaka isaha yageze nta wayisubiza inyuma ariko gutacyamamaza gapome ni itegeko se kandi nawe hukira tuzagufata akagafaranga na muravu twagiye twikomereza oya njyewe ntabwo uzanyumva muri ibyo bintu uzabaze pastor uzabaze niza ry'Imana dukomeze twigende mbaza ibindi nakubajije uriya mupapa uriya mupasiteri ntacyo atwaye n'ijambo rimurimo no gusezeranya yarasezeranyije ariko kandi amahame ya pastorali ya riki ubumwe bw'amadini n'amatorero mu Rwanda ntibubwabyemeye kutabyemera se bikora ko Vestine muri sare ntibikemewe bivuze ko Oderago gatamujyana nyine banza wumve mu busitani muri sare ntibikemewe icyo bita riki urayizi ubuzima gatozi impuzamashyirahamwe cyangwa se impuzamatore amadini n'amatorero gaturika abasilamu ADPR Zion Temple za Restoration amacace yose ni muri riki rero niyo ikorana na RGB ikeneye igikorwa cyose inyura muri riki kuki mutabyemera ngo nuko basezeraniye mu ntare ntabwo ari bo gusa ni abantu abari bo bose buriya mu buryo bw'itorero ntabwo Vestine na Oderago bigeze basezerana mu buryo bw'itorero umva icyo babivugiye harabona abonye muri za commentaire bavuga ngo pastor afite urusengero ngo rurakinguye kuba rukinguye yagombaga kubatwara ku rusengero batabishaka se batabishaka ubwo icyo gihe ntabwo yari kubasezeranya ikiza no ko betanye nyine baza wumve yuko bavuga yuko hari bamwe basigaye bakorera amafaranga ugasanga bagiye gusezeranya ingo z'abantu abantu bagifitanye amasezerano rimwe na rimwe ugasanga abantu ntibasezeranye muri leta mu irangamimerere batagiyeyo
bakajya mu busitani bakajya gusezeranirayo, umugore yarataye umugabo, umugabo yarataye umugore, ugasanga rero mu buryo mwe cyangwa se ubundi n'ubuhamya bwabo ngo atari bwiza, ugasanga rero bene abo ngo bangije umurimo w'Imana bavuga ngo basejeranyije kandi mu by'ukuri bitanyuze mu nzira nziza. Pastor Mugisha Jackson nta kibazo gihari, ahubwo ikibazo sinzi nimba atari bwabisobanukirwe nawe, amahame atari bwumve amahame ya Rick yagejeje kuri RGB, kuko tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatatu nibwo Rick yavuze ko ariho bigomba kurangirana kujya basezeranyiriza muri sare ndetse no mu busitani hariho hose. Yego ngayo nguko ibyo kwa Vestine. Reka twirukanke, wabonye umuntu witwa Regis na Miki ibintu barimo? Regis na Miki rero yego ibyabo nabonye ari agatogo. Regis Murinda habi yagize gutya atumira Miki, amaze kumutumira bavuganaga n'ubundi bakoze ikiganiro kijyanye n'ubukwe bwa Vestine uko bwari bumeze, kuko Miki yarabutashye. Nyuma yaho harimo Murinda habi hari naho yaje kumubaza Miki, haraho yaje kuvuga imigirigiri kubara n'umuntu ko yamenyanye n'imigirigiri, aho yamenyanye n'imigirigiri, ariko aga aramutegera akagira gute, ariko hari n'utarabashe kujya namutegera ahubwo akitegera ugasanga yiyushye icyuya. Ubwo yari Regis yavuze ibintu byinshi, Murinda habi agira naho amubaza uwamuteye inda, ibintu nk'ibyo byose bizamo. nawe aravuga ati nawe biragenda ni henshi. Ubundi hari igihe tuvuga ibintu tukagaruka twinyuramo. Hari ikiganiro kimaze amezi 4 Murinda habi yakoranye na Miki. Murinda habi aramubaza ngo Miki ukunda Regis? Ngo ndamukunda cyane. Miki ukunda aga promoter? Ngo ndamukunda. Ngo none se bakunda bose? Aravuga ngo bose ndabakunda. Ngo none se bibaye ngombwa ko ubazwa ari nk'umuyobozi uko waje ngo muri aba babiri ukunda nde? Ngo namusubiza kari bose. Yani magambo ni gutya, bya bintu umuswa yaravuze ngo mupenda tuwiri kamoja kanaponyoka, mupenda tuwiri kamoja kanaponyoka. Miki rero uko namubonye ari impunzi afata hose. Muri kwa gufata hose niho hatumye ashwana na Regis. Gukunda Regis agakunda aga promoter n'undi wo hirya, agakunda n'undi wo hirya iriya, agakunda n'undi wo hirya iriya. Ibyo byose rero byatumye Regis abona level cyangwa urwego rw'iwe arimo, abona ko Miki amukoreraho ikintu cyitwa ari ubwambuzi, yamukoreho robbing, ashaka kumukoraho ubwambuzi bushukana, arashaka kumurya utwe, yagira no hirya kariyutwa abandi, yagira no hirya kariyutwa abandi. Rero umugabo witwa Regis ameshe kamwe rero abivamo ntiyagenda amuvuga, ariko Miki we yakicara kuri kamera wakagenda na Regis akagira amazina mwise rimwe ntamuvuge n'amazina, ariko still ababyumva bakumva ko Regis yavuze. Regis rero wundi uko nabibonye nawe yaraje aritereka kuri channel ye. Akora iki? Yariteretse, amaze kwitereka aravuga ati Miki ngiye kuvuga icyatumye mama wafungwa, gucuruza nabanje turi umukobwa udashobotse, kunywa, kugurisha urumogi, kanyanga, byose avuga ko ari byo bitumye mama we afungiye imageragere. Ati kandi ni nawe wafungishije mama wawe? Niwe wafungishije mama wawe. Hanyuma mukubwira ko ari wafungishije mama we, murabizi neza ko hari mu mezi nka 3 cyangwa 4 ashize kuri space ya Godfather Miki na Regis, Godfather yarabahostinze, hariho Nyambo na Titi Brown. Nyamba gerageza kubwira Miki ati Miki ntabwo ari byiza kuzana ubuzima bw'umubyeyi bwawe hano kuri space. Nundi munsi
hanyuma icyakurikiyeho Miki yarabyubahirije muri kwa kubyubahiriza nyuma yaho ariko basa naho ndetse basubiye mu murongo na Regis gatoya banakina na filimi yewe bakinana na filime twarabyumvise ariko noneho ni hahandi ngo sinzi ukuntu baciye mugani ibintu nk'ibyo byose ndabirenzeho ndabyibagiwe ndabiretse Miki ntabwo yatuje ahubwo yakomeje kuba gutya akomeza kuba gutya kurya utw'umugabo umwe ukarya utw'umusore umwe ukarya utwa Samu wakubyaje umwana Miki ukarya utwa Regis ukarya utwa Gapromota ukarya utwa Kanaka ibyo bintu ntabwo ari sawa duhamagare Samu muhamagare papa w'umwana wa Miki na Samu ngo umubaze ngo niba ndamubaza amaze kubona Miki akinisha umwana babyaranye amukinisha nk'inzoka amuyamwisa inzoka bira bintu abifata te nka papa w'umwana kubwiza ukuri n'ibi birimo nta MTN agira akunda gukoresha Tigo gukoresha Tigo cyangwa uhamagare Miki hamagare Miki wowe hamagara Miki ambwira ati ni Pastor Claude use ntiyabonye ikiganiro na Mubomo yemeje wundira kukiza ubomora ati ko Samu yarakaye ugira nimero ye nawe ugira ntayo ngira nyiguhe kanyiguhe umuhamagare sana nyiguhe za imodoka cyangwa se kwiga imodoka jya muri kwa mwarimu Clement aragufasha umuhamagare kuri 0782 wifuza amafoto meza DJ Cyusura muri Michigan aragufasha neza cyane ibyo byose bijyemo 5 kwa 5 mwarimu Clement Nyamirambo mwarimu na automatique zose arazigisha zose mwarimu Clement aremewe mwarimu Clement aremewe kaze ndimo ndagura amayinite kugira ngo telefone itaza guhita ivuga ngo iyi nimero ntishoboye kuboneka ndashaka guhera kwitwa Samuel nshaka guheraho mbaze mwibarize ntese gahunda bimeze bite umeze bo umwana bajyanye muri showbiz muri mafilime akamukinisha filime ese umwana wa Mikengana iki ubundi ngana iki Emi umwana wa Miki angana iki ni igihe gito afite imyaka 2 kandi yakayanze kukwita babishaka Samu wabyaranye na Miki niko wamwanditseho cyane Samu wabyaranye na Miki mukiriya wacu ashobora kuba yatanze kukwita akora muri imwe muri hoteli zikomeye hano mu Rwanda shyiramo nimero ya Miki dore ngiyi
ndahabona se Sambu wabyaranye na Miki Regis namuhamagaye ejo bundi ngo ro yumvise ijwi arakupa nagomba kumubaza Miki wambabare ukanyitaba hanyuma ko rwose reka ntayibaho yahinduye nimero asigaye akoresha iya nuza ya Agapro ya Agapromota yego okay bariyumpa rero sasa aga bariyumpa mu cyumba kimwe undi cyumba dore nguyu rero nawe aho ngaho rero nese Miki kuba yabakunda bose hari ikibazo kirimo ariko nimba mama we yaramubwiye ati niyo wakunda batanu ntari ati n'abagabo batanu bagukunda mwana wanjye ngo haye uburenganzira mu yandi magambo inyana ni ya mweru reka dusoreza ariko sinshaka gusoreza aho Regis yavuze ngo murinda habanywesha abantu inzoga ngo ibiyobyabwenge ngo kugira ngo babashe kuvuga inkuru ku bantu biriya byo simbyemera bira nanjye sinabyemeye kuko giye murinda habi n'amazi yo kunywa ntayo yigezamo wagiye ni aguha amazi ntayo nabonye rero niba ntarayabonye ni gute yikura amafaranga akajya kunywesha abantu bagasinda wenda yabona gutayakwiye cyeka nese mbizi ariko ikibazo cyo hari ibyo ntemeye nanjye kugira ngo dusoze kino kiganiro hari ibyo ntemeye rwose hari ibyo ntemeye nanjye na gato ariko reka dusubire muri za nimero turebe ushobora gusanga yenda hari ababonetse uhamagaye nde mpamagaye Agapromota yaba ari we witaba akitaba umugore we umwe witaba wese turavuga Allo muraho neza amakuru kiyaga imeza ninde umuntu witwa Pastor Claude uramuzi uramuzi ukora ibiganiro ukora ibiganiro ndi kumwe nawe Minyawe mu kiganiro uri mu kiganiro live nawe Minyawe konda mu muziki sinago ari bakubita copyright mu muziki emi hari uri kumva hari muziki wumva oya ntayo twumva nayo muri kumva ntiwongeze volume gusa we ntiwongeze volume aga yo nk'umupampe nk'umusore wemewe mbaze ngushimire ejo mu myaka wujuje ejo bundi ukomeza ukure ujye juru hanyuma aga iyo ubonye umugabo nka Regis akuvugira umugore kuriya nabi akavuga na nyoko bukwe wawe nabi ubivugaho iki Regis cyane rero pastor nene no kwanza gusuzwa ko mbise umuntu mukuru yego uri nagakwiye kuba ntakubye Regis ni inshuti yanjye na ndi gushaka kuvugaho ibyo bintu rwose ariko mu minsi mike amaze kubona feedback y'ibintu byose biri kuba ndi gushaka kugira ibintu bimwe na bimwe nangaza nakubeshye no ko nkubashye ko nzi ko umuntu mukuru ntabwo rwose nyumva nguri live kuba nawe yaragurutse urakoze cyane kuba aga wanyishyuye se wanyishyuye mwana aga wanyishyuye reka nkwishyurize kuri ka wanyishyuye cyane usubira kuri kamera abara ntago nakwishyura oya rata umugore wawe numvise yamushimiye ko yaje muri ntuze muri umugore wawe yamushimiye ko atakwishyurije iwawe mu rugo akwishyuriza kuri kamera gute none se pastor karame ari muri ariko n'amakavura kabageze akavura karahari humura ariko ni wowe gaherutsi wawe kuko ni wowe mushyashya mu bugeni nani shimwe rero ijambo ry'amwe ngo turi mwese tufashe igihe mu ntambara hanyuma ikibazo nibazaga rata bari ukinsubize ndaje reka gitifu ari kumagara ihangane inshuti yanjye
ariko aga ni umwana mwiza cyane nabwo arakoze cyane turamushimiye. ariko njye umuntu nashakaga umuntu witwa Samu rero Samu ntabwo yabonetse reka muhamagare ariko ngewe nshimiye erega ngiye kuri Miki reka ngiye nakubwiza kuri Miki ngiye mbona nimba yikundira aga yarabonye regisi nta kintu kirimo n'uburenganzira bwe njye ahantu nagiriye impungenge ahantu nagiriye impungenge ni ku mwana kuko buriya n'ubutaha ntibazongere kujya bavuga ngo umwana burya umwana ni umutware kandi umwana utarageza igihe cyo kwifatira umwanzuro ashobora no gukura we mubyeyi we mukabipfa bikazamubabaza. ariko ubwo rero nuko nguko byagenze. Reka twirukanka leta hari uruhare iri kugira mu isenyuka ry'ingo ko nabonye ikiganiro wakoresheje umupapa witwa Marongana namusuhuze biturutse ku magambo yari yatangajwe na Scovia nabwo Scovia yabivuze kubera ibi bintu bya gafaranga. Wowe ubivugaho iki ubibonaho gute? Ese mugenge umugore wanjye twagiranye ikibazo wenda bikagera muri ribu cyangwa bikagera mu mategeko noneho nkaganira n'umugore wanjye iyo uvuze leta uzi icyo uvuze uvuze guverinoma yavuze ngo iki Scovia nyine wowe ubwo wumbajije wabyumvise gute buriya ubutabera ubutabera burigenga ndabizi ubutabera n'ubwo ariko iyo avuze ngo leta si yabivuzemo shinga amategeko yego shinga amategeko nyubahiriza tegeko n'ubucamanza twagiye shinga amategeko niki ni inteko ishinga amategeko subizamo ryajwe hanyuma nyubahiriza tegeko ni guverinoma yego hanyuma ubucamanza ni minisiteri y'ubutabera urukiko rw'ikirenga parike ibintu nk'ibyo kumanuka ribu na polisi ahose umutekano hose mu butabera muri rusange. hanyuma Muscovia we yaravuze ngo ubutabera bw'u Rwanda ni ubutabera ubwo urakoze kumusora oya reka twumve ibyo yivugiye tutajya kumuvugira bitari byo hanyuma noneho duhita tugendera ku cyo yagize nawe ubwo urambwiye dushyireho akacu nawe wimatature oya ntabwo ari kwimatatura nyuma turebere hamwe turebere hamwe nyuma yaho kugira ngo ariko hari hoteli nayo ngo yatanze serivisi mbi mu bukwe wabibonye nabyo ibyo nabyo ntabwo turabigeraho ngo tubitature turebe gahunda uko zubakitse hanyuma turebe mama Rwagasabo yaravuze ati mama Rwagasabo akamurekura ujya aburana adafunze kuko ubutabera n'ubwunga kandi bugamije kubaka umuryango kandi ni hamwe mwese banyamategeko namwe mutwumva umuganga wasuzumye umugore wa Gafaranga yavuze ko adafite ikibazo cyo mu mutwe umuganga wemewe wa leta muganga wemewe wasuzumye wa mudamu Anite uribuka hano dusoma document ndabyibuka ndabifite hano ku mutima hanyuma byanditse ariko ntababeshye nibigera ku wa mbere w'icyumweru gitaha yego wa muganga azongera apima uriya mukobwa azasanga yarwaye kandi indwara arwaye ayitewe n'ubutabera kuko urebye umuririmbyi w'umusitari ukuntu yari ahagaze ku rukiko ahetse umwana avuze induru aboroga ubwabyo deja umuntu utari urwaye ubutabera bwafashe icyemezo ko arwara umugore arasabira imbabazi umugabo we baje kumufata hashize icyumweru abo bantu babana mu nzu ntabwo batabaye akisiyo ngo bataza kwicana umugore yatanze ikirego hashira icyumweru babana ubabahamagaye bavuga ati ibibazo twari dufitanye byararangiye nta mpamvu yego ubutabera butoya twebwe turafunga uyu munsi umugore yirwa ku rukiko n'ahandi hose atakamba yagiye gushaka ibyangombwa batoya turafunga umucamanza w'uyu munsi nawe yafashe icyemezo aravuga ati ndakomeza mfunge ni impamo ya Mungu nje nk'umubyeyi nk'umugore uru rugo rwa Gafaranga na Neti rusenywe n'ubutabera tutazi uwababwiye ngo basenye uru rugo ariko niba abantu bari bafite ikibazo bakagaragaza kugikemura no gusaba imbabazi no gutakamba bashenye uru rugo
completely Ariko- niyo uyu mugabo yazava muri gereza Genda gahoro, ubutabera bushenyura urugo genda gahoro ntabwo umucamanza avugirwamo none se ntabwo arimo kuvuga hano ntabwo umucamanza agendera ku marangamutima Ntabwo Janet. ari amarangamutima. ngo uje kuri gereza ngo urarize ngo ugize gute Ubutabera ngo bukora baguhaye umugabo ngo uramucyuye uzi objectif y'ubutabera Eh. ubutabera bwunga buhana budahonyora burimo guhana ntabwo buraho nyine hano burahonyo niba umugore azasaba imbabazi akazisaba yarasaba ahereye imbabazi. kuri mbese rimwe twebwe igitekerezo by'agafaranga wasanga yongorera ubucamanza ati mureka shawuri nshobora kugenda ngasanga yanseguye intuza amusegura iki se niba Mbese turabizi. yaramureze hashira icyumweru Erega- hashize icyumweru babana mu nzu banajyayo igituma bavuga ngo yaramuherekeje barajyanye agiye babaza ati se mumuhamagara iki ku kibazo twari dufite cyarangiye nanabandikiye nkahamagara n'uwo nari nabwiye ikirego cyanjye ko ibintu byarangiye nkanabandikiwe ugiye ugasanga muri interogatwari handitsemo ngo mumumfungire mumukanyage nta zirimo nazo rega nazo ndazifite ntabwo dufite ko nazo zirimo izibazwa byabajijwe se urabifite hano Eh. biri heza cyagenza ni impapuro hano zose se ntizarimo nuko mwananiwe gusoma bya bindi byinshi biriho peve niba ari peve niba bita peve nyine byari biri hose tuzarugarura kuko twahoze twibaza igihe wari muri amerika tuti uyu mudamu yaba ari uko wenda amaze kumva ko n'iki n'iki njye nicaye ntekereza ikintu gishobora kuba atari cyo ariko gishobora kuba cyo uyu muryango mwibuka uyu mugore n'umugabo bajya kubana ubukwe bufite ukuntu bwari bwihishe hari umuryango umwe utemera ko abantu babana kuba rero habonetse imbarutso bakavuga bati twashatse uko bino bintu bidakunda ubwo noneho habonetse bashaka kubatanya se uyu mugore izi mpapuro ureba agenda niba ari yasabiye umugabo imbabazi yatanze agendana icyangombwa cy'uko atarwaye mu mutwe ariko uwo muganga namupima ku wa mbere nimusanga atarwaye mu mutwe muzahebe kandi uyu mwana bahetse agomba gushaka umurera kuko niba nyina wakamureze mumusarishije ise mukamufunga uyu mugore kamubwire rero aho bigeze n'uko ibintu byakomeye yanjye birancanze azafata imodoka usubyo ace mu giporoso afata imodoka yitware naca mu giporoso bazamutware amanuka 15 12 najya ku isoko ryo ku Murindi urumva ku isoko ryo ku Murindi azakomeze yerekeza ikabuga cyangwa akomeze aca umuhanda ujya intuze hari ahantu azagera urumva bazamwakira nuburiza ntiyagiyeyo yagiye indera oya ahubwo yagiye kugera ikabuga ruguru ya Bambino ku musozi hejuru uretse kugora RPF uragira ngo ajye na rusororo ko hejuru y'akantu k'amafuti kubera iki n'akayiko ako ni amafuti umuryango nyarwanda ariko hari abantu benshi bo gukemura iki kibazo bamwe mu bacamanza bakora ahubwo kugira ngo ajye rusororo kuri RPF najye kwa Munuzi uyu mudamu perezidante w'urukiko rw'ikirenga amubwira ati murafunga umugabo wanjye ngo bibi uriya yahita amubwira ati ubucamanza ntabwo buvugirwamo ariko ni ubuyoboye reka ni ubuyobora iki kibazo ahubwo butavugirwamo uwo mukanaganzwe uvuga niwe nawe uzanyura muri uwo muhanda kwahuranya ntabyo guca kuri urumva umudamu aripfumbase wenyine abacamanza bameze gute ibintu birakomeye mugiye kwande biriya agiye kwa mukanaganzwa byitwa gusimbuka inkiko gusimbuka inzego batugeza ahangaha ute kandi hakiri ubujura hakiri procedure siyo uvuze ngo ubucamanza ntibuvugirwamo ntibwigenga none se aho handi ubucamanza se bwigenga gute imbere y'ubuyobozi bw'igihugu ku buryo bwakora amanyanga ubushatse bwose hari n'amategeko bwakora agahinduka abadepite babisaba abaturage babisaba ubucamanza b'istatike ubucamanza bw'idinamike uyu mugore urimo kugenda n'umwana n'impapuro zanditsemo ngo arasabira umugabo w'imbabazi byonyine niba n'uwakomeretse yamumennye umutwe yandika ibaruwa bakamumuha n'uwasabye ati mumbabarire mu mufunge ubutabera bumurekura uyu wiruka inyuma y'umugabo we baramumwimira iki icyambere umugore uyu mugore sibyo ufite ikibazo uretse gato mu bintu birimo kuburana nta hantu umushinjacyaha avuga ati ukurikije uko yamukomerekeje yongeye rimwe yamwica usanze agafaranga se mukureganwa kwe kubyiza no kuvuga avuga ati uretse nzasohoka nzakwesura bikabiri on record none se niba yaramwinjije baramujyanye muri gereza ngo asohoka mwesure nabo niba baba bateje kumwesura kuko bakiri mu rugo nta wari wesuye undi telefone yari yazimushubije nk'uko byavugwaga bagiye kunuza kubaza ati mumuhamagara iki ko nababwiye ngo ntimuzongere kumuhamagara
byararangiye ikibazo twari dufitanye mu by'ukuri wavuga ko bamujyaniye. ese ubundi kuki Murava ajya kubaza ikibazo cye kuri One Stop Center atajyanye n'umutware ngo amuherekeze mu umugabo bari bashwanye nijoro, umugabo afata imodoka aragenda, iyo mpamvu aravuga atari kubagarutse akaza yarakaye akangirira nabi. Aho umugabo agarukiye mu gitondo wumvise spirit yagiyemo uretse nyine ariko ubwoba yari afite bufite ishingiro, bufite ishingiro ntabwo naryanze. Umugabo agaruka yacurutse, aho ngaho rero baganira ibibazo byabo, amusubiza telefone biranakemuka, bamarana icyumweru mu rugo bisanzwe. Icyumweru gishije RIB irahamagara. Hano harimo ibintu bibiri, buretse itarahamagara muri cya kiringo bari batarahura. Umwe akibaza mbega umutware yaraye aje byagenda mbega wagarutse byagenda gute. Amagambo Murava asohoraga muzi ukuntu ubwo yararemereye, yatumye umuntu yasaza muri One Stop Center yikanga akavuga ati nintabara uyu mugore karaba imari zamumbaza. Niho naringeze ngo icyo RIB yakoze, ntabwo bigeze batabara uyu mugore, kuko iyo umutabara bari bufate gafaranga atarasubiriwe. Oya, mumboneza mubano mpamvu yo kwandika wanted. Ntabwo byaje bimboneza mubano. Oya, niba harimo na crime n'abakriminali bahiga imyaka 10 cyangwa 100. Uretse gato, niba hano umucinja umugenzacyaha yatara umukriminali yaki suspect. Uretse niba uyu mugabo yarafashe, yes, uretse gato, niba uyu mugabo ubugenzacyaha ariyo RIB barafashe uyu mugabo mu rwego rwo kumira ko agira nabi Murava, baba baramufasha ataragaruka mu gihe Murava yatakaga. Ariko umugabo yaragarutse, iminsi 10 irashira, araza bamurugo bamarana iminsi 10. bivuga ngo yaza afite umugambi wo kumugirira nabi, n'ubundi ubutabera ntacyo bwari kuba bumaze, bwari busanga yamurangije. Wakujyanye ku rukiko unjyana n'uwanza wumvise ntabwo ari ikibazo cy'uko wansinda, ndimo ndasobanura ibintu. ntabwo yabura none subanza urapfikira we wazajya uzanamo igitugu kandi none subanza urapfikira urugo rwa Murava na Gafaranga. Niyo mpamvu nakubwiye ngo muri iyi nkuru yose mwibuke uko ubukwe bw'aba bantu bwabaye. Ninde utagashaka ko aba bantu babana? Murebe niba atarimo kujya no ku rukiko kandi afite n'ijambo rikomeye. Afite ijambo rikomeye, twigendere. Murakoze cyane. Ijambo rikomeye pastor aho ku ruhande rwa ariko ashobora kuba yari afite umusore abona w'igikwerere ukeye nka arusha Gafaranga kuberwa se baramubeshye. yitwa uriya uyu hanjye nyine Annette cyangwa se ayiwe doruparoro sirimukana flow hashya. reka nkubwire njye ku ruhande rumwe, ku ruhande ndajya ku ruhande rwa Mutesi Scovia, umbaza impamvu yariyo nuko nimba Annette Murava yaravuze yuko nta kibazo afitanye na Gafaranga akabigaragaza mu mapuro, ubutabera cyangwa se ubundi ni iki kiri gukurikiranwa. Reka nanjye nkubaze, ese no umuvugizi w'inkiko si ngombwa ngo ube umuvugizi, w'inkiko kuko baye umuvugizi twaba Harrison kaba kabaye umuvugizi w'inkiko yitwa Mutabazi Harrison. Ejo niho uzubona ku rukiko Kicukiro yarari yaje kubura. Waramubonye ntiwamubonye? Harrison naramubonye. Mbwira rero niwe muvugizi w'inkiko mu Rwanda. Wowe ubyumvishije uti igitekerezo cyawe ni iki? Igitekerezo cyanjye ku rubanza rwa Habiyaremye Zakariya n'umudamu wa Annette Murava n'ubushinjacyaha n'urukiko uhereye ku rw'ibanze rwa Nyamata ukagera mu bujurire bwa Rusororo, kugeza ubugewe ntafite umwanzuro neza w'ubujurire, biragoye kugira ngo ngire icyo subiza. Reka twitahire. Ntafite umwanzuro nonaho kuko hari abantu baguze, hari umudamu wari warashatse gutwara umutungo wa Gafaranga ngo abuteze cyamunara witwa Oda, kunzi Oda muri Canada. Hari umudamu washaka kurongorwa na Gafaranga w'umudiaspora kazi witwa Francine, nawe nyuma ngo yari yatanze amafaranga ye muri Tom Transfer. Gafaranga ari muri process zo kumwishyura n'uwo munsi, ariko ibya Oda narabikurikiranye. Gafaranga uwo munsi afatwa gafungwa. Famille ya Francine bari baje kugira ngo bakorane icyo bita metasiyo na Gafaranga na Murava ku bijyanye n'ikibanza. Ku bijyanye n'umutungo rero ko Murava yabujijwe uburenganzira ku mutungo na Gafaranga, ibyo sinkemera. Mfite ibizibiti byinshi bigaragaza ko Gafaranga yahaye liberté umudamu we ku mutungo. Icyambere ari amazu yo kwa Gafaranga yo ku muhanda akodeshwa y'ubucuruzi, Murava niwe ufitanye amasezerano n'abari abaturage, bari abacuruzi bahacururiza. Si Panshiri hariya rwose urabona iriya miryango igeze kuri ingahe ikodeshwa, Murava niwe usinyana nabo. Murava afite 50% kuri iriya nyubako, Murava afite 50% muri ibyo bibanza, Murava afite 50% kuri iriya modoka, Murava afite 50% kuri buri kimwe cyose cyo kwa Gafaranga. Rero ndumva rwose mu by'ukuri sifite byinshi unonaha
naravuze bihagije mu minsi ishize nzongera kuvuga mfite umwanzuro nkusoma akantu ku kandi neza nibwo nzagaruka muri iyi nkuru ya Scovia neza mvuge ni Scovia yavuze gutya dore mu rukiko mu bujurire ko byagenze kuko bivugwa ko hari na dossier hari n'inyandiko Maître Irene Bayisabe yashize muri systeme yakozwe na Murava ishinjura umugabo we Habiyaremye Zakariya igaragaza ko nta bibazo bafitanye ubwo na Maître abijemo Maître arimo nyine urabyumva neza nese Maître Murava yakoze inyandiko arandika ati jewe Aneti Murava sinzi irindi zina ryiwe afite ndemeza ko umugabo wanjye Habiyaremye Zakariya nta kibazo na kimwe mfitanye nawe arongera ajya kwa muganga ufitiye ububasha wemewe na leta akurayo raporo igaragaza ko nta gahinda gakabije afite iyo Scovia yarayisomye kuri Mama Rwagasabo David Marshall ni nawe wayisomye kuri Mama Rwagasabo urabyumvise ko banabivuga Scovia avuga ati uribuka impapuro naguhaye ugasoma ati ndabyibuka neza n'ubusika ndacyazi harya biba byemeye kujya kugura imyanzuro y'urubanza biremewe cyane wowe wawuguze sani Nyamata se cyagiye biremewe cyane rwose bura nturabona rwa Victoire bura nibakimara kurusoma kuri 18 niba barakurukira muri systeme wemere kujya kugura imyanzuro bira byose byavuzwe akantu ku kandi byose ubifite ujya he kwirembo amahoro y'Imana bari namwe minyawe kora subscribe like na comment ku Ikaze TV Rwanda ukomeze tugiraniye ibihe byiza ku Ikaze TV Rwanda ntibibagirwe n'uwitwa Rukundo Emi Nyawe Empire ndabashimiye cyane Pastor Claude Niyonzima influencer ku Ikaze TV Rwanda n'umunyamakuru witwa Minyawe ku bwa Emi Nyawe Empire ndabashimiye cyane